Red Blue JD. Hirya no hino mu isi abagore bagiye bakora icyo twakwita urugamba rudasanzwe kugira ngo babone uburenganzira ubusanzwe abagabo baba bafite mu buryo buhoraho batigeze banarwanira ubwo bihaye bikubiye cyangwa se nanone amateka yakoze ku buryo babuhorana wafatira nk'urugero muri rusange mu isi yose abagore batangiye kugira uruhare mu matora y'ababategeka cyangwa ngo baniyamamaze byonyine mu myaka yavuba cyane bamwe mu bihugu bitandukanye barirwaniriye baharanira uburenganzira bwabo ahandi basana biturije bamwe banabyemera uko biri bamera nk'aho nta n'icyo bikibatwaye kugeza igihe hagiye haza abanyapolitiki b'abagabo babyumva banabyitayeho barabo bagendera abandi bagenda babubona nyuma kuko ari na politiki mpuzamahanga yo kubakingurira amarembo mu minyanya ifatiye ibyemezo n'uko abagabo babasangiza ibyiza byo kugira uruhare muri politiki z'ibihugu byabo ibi byari by'abagabo gusa naho rero ibijyanye n'umwuga wa gisirikare ahaho nubu abagore baracyari mbarwa nabinjiye mu gisirikare henshi mu isi hirya no hino bagiye hose usanga ari abasirikare bato bato b'inshingano nto n'amapeki y'ibanze mu myaka yashize bwo banaharirwaga kenshi n'ubundi mirimo yo guteka gukora amasuku no kuvura bagenzi babo imyanya y'ubuyobozi bakabamo bake cyane cyangwa se nta nabo mu bijyanye n'amapeki y'intera nini z'ubuyobozi bwa gisirikare ahandi ubundi ku rwego mpuzamahanga abagore n'imbarwa raporo nyinshi zigaruka ku iterambere ry'igisirikare mu isi zigaragaza ko bisa naho hari igihe mu bihugu bimwe igisirikare kigihuzwa no kukibarizwamo bisabye ibigango n'imbaraga z'umubiri nko mu bihe byo kurwanisha amacumu n'ibibando abagore rero mu mitsi kenshi z'imbaraga ntibazinganya n'abagabo ibyo nabyo ahandi bikaba ari ibya kera nk'uko kugira stamina no kuba fit nyine bidakwiye kubura ku musirikare w'umwuga ariko mu iterambere n'ikoranabuhanga ryihuta cyane mu by'intambara no kurinda umutekano w'ibihugu na banyirabyo n'akazi byanze bikunze katagisaba ibigango n'ibibaraga bidasanzwe mu mikaya y'amaboko n'amaguru kuko gutwara drones zibice bigacika ubu cyangwa indege no kumenya gutegura ibikenewe mu igenamigambi no kugira ubwonko bukaze cyane mu gushaka ibisubizo kandi bwangu ibi birushaho kuba iby'ingenzi cyane kurusha kuba umusirikare ufite uruboko runini wanazinze cyane amaboko y'ishati ya gisirikare hagaragaramo icyo bita cya pinya kinini mu kinyarwanda ni biceps reka tugushe noneho ku ngingo bwangu ngira ngo mumaze kugenda mubibona neza ko kuri uru rubuga tugambiriye cyane kubagezaho inkuru nyinshi zidasanzwe ku mateka y'abirabura n'abanyafurika by'umwihariko niko bimeze ariko nazo n'ubundi zikaba inkuru twumva ubundi zakabaye zaragiye zigarukwaho cyane zinigishwa mu mashuri n'amasomo y'amateka nyamara henshi ntago byakozwe ku turabaganirira ku rugendo rwihariye cyane n'amateka adasanzwe ya Battalion 688 Battalion mu ngabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika yarigizwe n'abasirikare b'abirabura kazi bonyine mu ntambara ya kabiri y'isi Battalion mu gisirikare by'umwihariko ahangaha ni cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika tugarukaho aba ari itsinda rimwe ry'abasirikare babarirwa hagati ya 300 kugera muri 800 aba muri Battalion 688 bo bakoze iki rero uretse kuba ryari itsinda ry'abirabura kazi gusa mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika guhimba Battalion yihariye y'abirabura kazi nta muzungu umushinwa cyangwa uwirindi bara ry'uruhu wivanzemo ntibyari bisanzwe icyo gihe aba basirikare b'abirabura kazi babaye indashyikirwa mu kazi kabo ishema ku gisirikare cyose cyatsinze intambara ya kabiri y'isi ni cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika byihariye mu mateka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika umugore wa mbere wagiye ku rugamba icyo gihe hari mu ntambara bise American Civil War igihe Leta z'amajyepfo zageragezaga kwigenga zigatandukana n'iz'amajyaruguru yarangiye mu 1865 nubwo hariho abasirikare b'abagore ariko ntabwo byari byemewe ko abagore binjira mu gisirikare noneho bakagera naho bajya ku rugamba hari abagore bagiye biyoberanya bagahimba imyirondoro bakigira abagabo bakaba abasirikare ntawe uzi ko ari abagore muri ibyo bihe rero benshi bagiye mu ntambara ntawe uzi ko ari abagore bikaza kumenyekana ari uko bishwe abagore ba mbere bemerewe kwinjira mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ntambara ya mbere y'isi benshi nabwo babaga ari abaganga n'abatasi ubwo nabwo kandi hafi 100% bari abazungukazi bonyine cyane ko mu bihe byabanje irondaruhu n'ubucakara bitari gutuma abiraburakazi bakingurirwa amarembo mu gisirikare no mu buryo buboroheye kugira ngo abiraburakazi binjire mu ngabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugeza banashinze Battalion yabo gusa byagizwemo uruhare rukomeye na Madame Mary MacLeod Bethune nawe akaba umwiraburakazi wahirimbaniye uburenganzira bwa bagenzi be uyu yateye intambwe ahendahenda Eleanor Roosevelt wari umugore w'umukuru w'igihugu amusaba ko bashyira hamwe abagore b'abiraburakazi bakabona imyanya n'uburyo buhagije ngo bagire uruhare mu mirimo yose ifitiye igihugu akamaro n'igisirikare by'umwihariko ku ikubitiro yasabye ko abagore b'abiraburakazi bakwinjizwa mu ngabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bwinshi cyane ko hariho n'ikibazo cy'ubuke bw'abasirikare mu ntambara Madame Eleanor Roosevelt yarabyumvise cyane yegera umugabo we bakora ubuvugizi kugeza hashinzwe umutwe w'ingabo z'abiraburakazi gusa maze berekeza mu ntambara ya kabiri y'isi yacaga ibintu mu Burayi abagore muri rusange nabo batangiye guhamagarwa mu gisirikare
nuko mu 1942 hashingwa Women's Auxiliary Army Corps. Icyo gihe abagore bose hatitawe ku ibara ry'uruhu bahawe umwanya mu gisirikare. Mu mezi make bimaze kugaragara ku ruhare rwabo mu ntambara rwari runini, ijambo auxiliary rivanwa mu nyito y'umutwe babarizwagamo kubera ko ryumvikanaga nk'aho bo batari abasirikare buzuye, ahubwo bari bashinzwe gufasha bagenzi babo babagabo. Batangiye kubita the corps mu ishami rya Women's Army Corps. Uhereye ubwo abagore bemerewe kwinjira mu mashami yose y'ingabo mu ntambara ya kabiri y'isi. Mu 1945 none hisi yose yaje gutungurwa na Battalion imwe yari igizwe n'abakobwa n'abagore babirabura bonyine boherejwe mu Burayi bavuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ntambara ya kabiri y'isi. Abanyamerika mu gihugu cyabo cy'ubukungu bukomeye kimereye nk'umugabane wose ubwacyo, buri gihe bagiye badukanira abandi dushya tudasanzwe bakareka Abanyaburayi bakabanza kurimburana, bo bakayizamo baje gutsinda no gutangiza urugamba rwa nyuma rusoza intambara. Ni 6888 Central Postal Directory Battalion ababiraburakazi boherejwe mu bice by'Ubufaransa n'Ubwongereza, ahanini bashinzwe gukemura ibibazo bitandukanye by'imibereho y'abaturage no gusana ibyari byangijwe mu ntambara. Abanyaburayi babakiranye ubwuzu nk'abatabazi mu mpuzankano za gisirikare. Abanyaburayi ngo basanze bari baberewe bitavugwa. Uburayi bwongeye kugira ipfunwe babonye abatabazi mu bakomoka mu bo bafashe nk'inyamaswa bakabagurisha nk'amatungo yashimuswe n'abajura. Aba baje babatabara kuba barabagure gusa none ho bakaba n'abasirikare babiraburakazi bonyine byasaga nakomero n'igitangaza. By'umwihariko e Battalion y'abiraburakazi bari bafite inshingano nyamukuru yo gusubizaho serivisi z'iposta mu Burayi bwose. Ibi barabikoze kandi neza cyane kuko bari kabuhariwe baranabihuguwe mu byihariye. Aba bakandagiye mu Burayi ku itariki ya gatatu mu kwezi kwa kabiri mu 1945 ku ya 14 berekeje Birmingham mu Bwongereza. 6888 Central Postal Directory Battalion bari abiraburakazi gusa babarirwaga muri 855. Umuyobozi mukuru wabo yari Major Charity Adams, ari nawe mugore wa mbere wirabura winjiye mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bakundaga kwivuga bati no male no morale, mu gihe ubutumwa butagera ku ngabo n'abaturage nta morale yabaho. Aba basirikare babiraburakazi muri battalion yabo bonyine baramamaye cyane mu gihe gito bamaze mu Burayi, babita 6888. Hagati y'umwaka wa 1945 ni 1946 muri rusange abagore bose mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari bafite inshingano zirimo izoroheje n'izindi usanga ari nk'aho abagore bose ari cyo cyonyine bagomba gukora, nko kwita ku mabaruwa n'ubutumwa bakora akazi nk'aki posta. Abandi bari abakanishi n'abatetsi, by'umwihariko abandi bari abaganga. Aba muri battalion yabo 6888 mu cyubahiro no kubaha ku kazi n'umurava bagaragaje mu ntambara y'isi, bose bahawe imidari yiswe African Middle Eastern Campaign Medal na Good Conduct Medal, hamwe n'indi irimo World War II Victory Medal. Nubwo nta kabuza ingabo nyinshi z'abirabura n'abavuye muri Afrika mu bihugu bitandukanye barwanye intambara ya kabiri y'isi, ariko by'umwihariko uruhare n'umurava by'abirabura muri iyi ntambara ihambaye kurusha izindi zose zabayeho mu mateka y'isi rwongera gushimangirwa n'iyi battalion y'abagore babiraburakazi. Afrika n'abo uruhu rwirabura bayikomokamo, uruhare rwabo rwongeye kuzamuka n'umwihariko ukomeye biturutse kuri aba birabura-kazi na battalion yihariye. Nyamara intambara irangiye nako ntibanategereje ko irangira burundu. Mu mezi atatu aba basirikare babiraburakazi bari barangije akazi kabo, bakoze inshingano zabo, ubutumwa busoza mu gihe gito cyane kurusha uko byari biteganijwe. Ubanza naryo ryari ikosa hari mu gihe bari mu Burayi. Abanyaburayi basohokaga munsi y'amatafari y'amatongo y'imijyi yabo, bahise babona serivisi z'iposta zisubiye mu buryo mu mwanya nk'uwo guhumbya barumirwa. Ikintu kibi cyane cyakozwe mu gisirikare n'ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nuko aba bagore bagisubira iwabo, umurava n'akazi kabo nta gaciro byahawe. Iyi battalion yahise isenywa bavangwavangwa mu yandi mashami y'ingabo, birangiriraho nta mihango iyo ari yo yose yigeze ibaho. Nta gushimirwa na guke kwabayeho ku buryo byabaye nk'aho ari ibisanzwe gufata abiraburakazi bonyine. Byongeye bari n'abagore n'abakobwa gusa bahawe ubutumwa bwihariye mu Burayi. Ubwo ibikorwa bakoze n'amateka ya battalion yabo byarangiriye aho, wagira ngo bari bagiye mu myitozo y'iminsi runaka nk'uko bisanzwe. Ubusanzwe ntabwo ari uko igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyakira abasirikare bacyo bavuye ku rugamba basoje ubutumwa. Amaso y'igihugu cyose abari batumbiriye mu birori bidasanzwe.
nyamara uko imyaka yagiye ishira niko inkuru y'aba basirikare babirabura kazi yatunguye benshi inagarukwaho bikomeye n'ubu bihembo amashimwe n'ibyubahiro bihabwa 6888 Battalion biracyakomeje uyu mudamu Major Charity Adams wayoboye ababirabura kazi mu Burayi yapfuye mu 2022 ku myaka 84 niwe mugore w'umwirabura kazi wari ugeze ku ipeki rikuru risumba y'abagenzi be bose mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi n'intambara ya kabiri y'isi yarangiye ari we musirikare mukuru w'umwirabura kazi wagize mu ruhare rukomeye atyo mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyi Battalion y'abagore babirabura kazi bakoze amateka ku buryo n'ubu ibibagarukaho bitabura gushingwa ahantu henshi h'amateka y'ubutwari n'intambara za Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko irimbi rya Lincoln rishinguye abasirikare basaga 400,000 baguye mu ntambara z'abanyamerika zidashira kuva ko biciwe muri Iraq na Afghanistan intambara ebyiri z'isi izo muri Korea na Vietnam iy'ubutita niyahanganishije abanyamerika ubwabo imbere mu gihugu igihe Leta z'amajyepfo zageragezaga kwitandukanya n'izaruguru kuva mu 1861 kugera mu 1865 6888 Battalion yagarutsweho vuba ahangaha Perezida Obama Barack mu 2009 ku munsi wo kuzirikana abitangiye igihugu Memorial Day yagarutse kuri iyi Battalion y'abirabura kazi gusa mu birori byanitabiriwe na bamwe muri aba bagore bari bakiriho barimo Alice Dixon, Mary Regland na Gladys Shuster. Uretse ibi ababirabura kazi na Battalion yabo mu ntambara ya kabiri y'isi hashinzwe ibibumbano bibagaragaza mu kazi kabo mu Burayi bishyirwa mu nzu ndangamurage za gisirikare. Mu mwaka ushize 2018 mu bigo bya gisirikare Fort Leavenworth muri Leta ya Kansas 6888 Battalion yongeye kugarukwaho no guhabwa icyubahiro bashinga ikindi kibumbano mu ishusho y'ubutwari bw'iritsinda ry'ingabo z'abiraburakazi mu ntambara ya kabiri y'isi. Mu buryo budasanzwe ibikorwa by'ubutwari n'umurava by'ababiraburakazi muri Battalion yabo bonyine nta muzungu n'umwe barimo byagaragaje neza ko bari itsinda ryihagije kandi ryakoze akazi karyo neza cyane ku kigero ahubwo gisumbuka babatumye babitekerezaga. Byabereye icyitegererezo abakobwa n'abiraburakazi mu mwuga n'akazi bya gisirikare kugeza ubwo ubu ngubu babarizwa mu mashami yose y'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugera ubwo bamwe muri bo byihuse cyane bagera ku ntera ndende ishoboka barimo abajenerali nka Nadja West wavukiye mu bibazo bitabarika ariko bikarangira abaye muganga kabuhariwe mu gisirikare mu babayeho bose mu mateka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba inzobere mu kubaga. Ubu niwe musirikare w'ipetiri hambaye umwiraburakazi mu ngabo z'Abanyamerika ni generali w'inyenyeri eshatu akaba ari nawe muyobozi wa 44 w'ishami ry'ubuvuzi bw'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika uvanyeho n'ibyo kandi Nadja West niwe mwiraburakazi wa mbere wageze ku ipeti rya Lieutenant General mu ngabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Undi wavuba ni General Marshall Reed Harris nawe yakoze byinshi cyane mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika birimo kuyobora indege z'intambara no kuzikanika mu bihe byari bikenewe cyane nko mu ntambara ya Vietnam. 6888 Battalion y'abiraburakazi yatangije kumugaragara uruhare rufatika rw'abiraburakazi n'umusaruro nyawo bituma binjira mu ngabo kugera ku ntera ndende ishoboka muri iki gisirikare gihambaye mu isi y'ubu kugeza igihe nabo bazatsindirwa bagasimburwa n'abandi naho ubundi ngufu z'umuriro w'imbunda zabo n'ibisasu by'ikoranabuhanga ridasanzwe bibagira igisirikare kitisukirwa. Ihangane ubanze wumve ubutumwa ho gato nyuma yabwo ikiganiro kirahita kijyamo. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 536 55. Aba perezida hirya no hino ku mugabane bagiye bagira batya bagatanga amabwiriza ngo abaturage ntibagakore ibi cyangwa biriya byabaye kenshi babikora uko babyumva. Afurika n'umugabane ufite umubare utari muto w'abategetsi baranzwe n'imyitwarire yihariye kuva ku kuguma ku butegetsi igihe kirekire kidasanzwe mu buryo bwose abandi badashobora kumva kimwe n'abo bategeka kugera ku bandi ba perezida bategeka ibihugu muri Afurika ariko mu buzima busanzwe bibiri Burayi no mu biruhuko mu bindi bice by'isi. Urutonde rw'ibidasanzwe bikorwa n'abategetsi hirya no hino ku mugabane wa Afurika ni rurerure nk'akaboko k'umujura.
udushya umwihariko n'imigenzereze idasanzwe president wari we wese yaguhimbira muri Afrika ngo n'urutondo tatekereza ndarimwe ko rwazashyirwa hakadomo niwarekeraho gutungurwa bagiye badukana byinshi uko bukeye nuko bwije mu gutungurana kudasanzwe reka twigumbire ku bintu ubundi bisa n'ibitagira icyo bitwaye abaturage bagiye babuzwa kongera gukora mu bihugu bitandukanye byo kuri uyu mugabane mu mabwiriza y'abaperezida babo nubwo ari ingero nke gusa tugarukaho byagarutsweho ko Idi Amin muri Uganda n'ubundi akiri umusirikare muto ngo mu mwanya babonaga wo kwishimisha no kujya gutereta inkumi hirya no hino we ngo ku mwanya wa mbere mu bintu yangaga atifuzaga kugira ahurira nabyo n'umwana w'umukobwa witeye utuntu duhumura mu buryo runaka atishimiraga ibi bintu ntiyabikundaga na gato kuri we umuntu yagombaga kuba afite impumuro y'umwimerere yaba yakoresheje umubiri yarushye cyangwa se yakoze ibimusaba ingufu akabiri cyuya nyacyo cyumvikana yaba umugabo cyangwa se umugore utuntu tw'amafiyeri yo kwiyoberanya wihumuza uko utakagombye kuburi ibi nibyo yitaga ububeshyi no kuyobya bo muri kumwe bene abo ngo yumvaga baba bafite n'imico y'ububeshyi no kugambana yakundaga kuvuga ati umuntu ahumura ate nk'isabune cyangwa amavuta yo kwisiga kandi yavuye koga kare byagarutsweho n'abari inshuti ze mu kazi kose yakoze nk'umusirikare kugeza aho byari bicyoroshye Idi yari umusirikare muto u Rwanda no kwizamukira kibonera amapeti runaka mu gisirikare ibyo byarebaga inshuti ze n'abakobwa yateretaga nyine ariko akigera mu mwanya wa perezida wa Repubulika ya Uganda ikibazo gikomeye nuko amarangamutima nkaya nubwo biterwa n'ubyumva bamwe bashobora kumva ntacyo bitwaye ariko n'amarangamutima yahinduyemo amabwiriza n'amategeko agomba gukurikizwa mu gihugu cyose nkaho kuba perezida bisobanura kwibye akunda cyangwa yanga yishimira cyangwa babazwa nabyo ubwo ariko n'abanya Uganda bose bagomba kubyumva yanarengejeho no kwiyumva mu buryo budasanzwe byari nko kumva icyo metero ari cyo kongera z'uburebure na ubwo ari cyari cyo kungano y'ukuri ukwe kutavuguruzwa cyangwa ngo gutekerezweho na rimwe kugeza ubu bigora benshi kumva ko byagenze kugira ngo Idi Amin Dada abyuke rimwe mu gitondo cyo mu 1973 muri Uganda uretse ko ngo ashobora kuba yaramaze igihe yirirwa abona hanyuze hose ibibero byinshi n'ibibuno by'abakobwa n'abagore b'abagandikazi batashyizeho imyenda bihagije uburyo yabifashemo nta kabuza yarabyamaganye gye Idi Amin nciyiteka nta mugore cyangwa umukobwa nshaka muri iki gihugu bizongera kumvikana cyangwa se ngo bigarukweho ko yiteye amarashi kwihumuza cyangwa ngo yambare perike cyangwa wig ngo akunda abeshya abandi nawe yibeshya ku miterere y'imisatsi ye cyangwa nanone ngo yiyambike ibintu by'amapantaro n'ubujipo butabakwira bugufi indangagaciro n'imyitwarire myiza uhereye ubu bigomba kugenzurirwa hafi ibijyanye n'uburyo yabikoze Idi Amin wibye n'abagore byari byihariye ku buryo yakoresheje n'abasirikare be kugira ngo bamenye neza ko buri mugore wese uri mu myaka yo kurongorwa afite umugabo koko yaba ntawe afite akamushaka bubi na bwiza bose bakaba bafite abagabo aya gahinduka amabwiriza ya perezida uratekereza ko wenda wasanga ari ibintu byoroshye kuba umutegetsi runaka yagira atya ati guhera ubu ijambo runaka ntirizongera gukoreshwa mu mivugire n'ururimi ruvugwa mu gihugu ntegeka ntibyoroshye namba ariko abategetsi muri Afrika ibi barabikoze cyane rwose Perezida wa mbere wa Zimbabwe Reverend Kanani Banana yarafite ibibazo bitabarika icya mbere muri ibi bibazo cyari izina rye ubwaryo nkuko John Pombe Magufuli nawe yitwa Pombe ubishyize mu Kinyarwanda byaba bwana nzoga ubwo bigacika kugeza ubwo iryo jambo rihura n'izina rye rihindutse cyangwa se rikavanwa mu rurimi urumva ko bigoye cyane nyamara Perezida Banana wa Zimbabwe ntiyitaye ku by'umugani wa Kinyarwanda ngo izina nirikujije yasanze bariheraho bakamugira urwamenyo mu mikino myinshi atishimiraga byageze mu 1982 Perezida Banana afata umwanzuro aca iteka ko iryo jambo ritazongera na rimwe kuvugwa mu gihugu cye none Banana ko ari umuneke ubwo muri Zimbabwe mu gihe bavuga icyongereza bari kujya bawita ngo iki ati mujye muvuga ukundi mushaka ntimukankinishe urabyumva wenda nk'urwenya ariko iri ryahindutse itegeko muri Zimbabwe icyo gihe ukirinda kugira icyatuma uvuga iryo jambo cyangwa se ngo ugire inzenya utera ku mineke Perezida Banana wanakwibaza impamvu ahubwo atahinduye izina kandi kenshi aba ari uburenganzira bwa buri wese ikindi we regahari na Perezida ashobora no kuba afite bwinshi kurusha abandi banya Zimbabwe yategekaga kuki yari Perezida ariko akemera kugumana izina rimutera ipfunwe bene ako kageni n'ibindi nabyo amagambo yagiye acibwa n'abakuru b'ibihugu ngo abaturage ntibazongere kuyavuga ni menshi kuko mbashyashyinguyemo muri Equatorial Guinea ijambo intellectual rivuga inshabwenge abantu bize bakagira ibyo bamenya rwose iri ntiyarikozwaga cyane ko atari yarize bihagije yasabye ko rikorwa mu mivugire yose ntihazagira uwongera kurivuga na rimwe Mashesingwema yarafite ipfunwe rikomeye ryo kuba atarize kuko yakoze ibizamini byo kwinjira mu ishuri ry'imiyoborere n'ubutegetsi abikora ubugira gatatu bwose biramunanira ntiyigeze yiyakira
nipfunwa atigeze yibagirwa na rimwe. Ibi byanatumye aca amashuri yigenga na ya kiriziya, kimwe n'uko buza abaturage bose kwambara amadarubindi. Ibi byose kubwe ngo nibyakomezaga guha agaciro abo bantu biyise inshabwenge, bigasanishwa nabyo mu gihugu cye. Wa mugani kandi we kwiga byaramwangiye. Uyu w'ibyo yabujije abaturage be ni byinshi cyane, ni urutonde runini ruriho guca amadini no gusoma ibitabo n'ibinyamakuru byo mu mahanga, ariko bikaba byari binabujijwe bikaziririzwa kuba wakwita umwana wawe Monica, kuko Monica umwe wagombaga kuba mu gihugu ari umukobwa we warerewe mu Bakim muri Korea ya Ruguru. Mashia Singwema amaze guhirikwa agasimburwa na Theodore Obiang, uyu nawe yavanye urutonde rw'ibyabuza abaturage birimo no kuririmba no kumva indirimbo mu njyana ya rap. Ibi byahindutse ubwo abahanzi muri iyi njyana batangiraga kuyinyuzamo ubutumwa bw'ibyo bamunenga n'ubutegetsi bwe. Julius Nyerere mu 1969 nawe yabujije abanyatanzania ibyo gucuranga, kuririmba no kumva imiziki iri mu njyana ya soul, ngo ni umuziki yasangaga ari isoko y'uburara n'ubwomanzi mu rubyiruko. Mu 2014 ubutegetsi mu Burundi bwahagaritse jogging nka siporo yo kugorora imitsi abantu birukanka mu kivunge bidasabye ko byanze bikonza abari umuntu umwe. Ibi ubutegetsi bw'ibujumbura ngo bwasanze byarifashishwaga n'abatavuga rumwe nabwo bagahurira mu mihanda bagategura ibikorwa byo kwivumbagatanya no kugambana. Ibi byo kwirukanka bakora siporo mu kivunge ubundi abarundi basanzwe babikunda cyane, ariko muri ibyo bihe byari bikorwa bibujijwe cyane ku buryo byari kukugeza muri gereza. Icyakurikiyeho ni uko leta yahise ishyiraho gahunda y'amashyirahamwe y'abirukanka batyo abashaka n'ababayobora uzajya ujyana nabo akabazwi ari nawe wishingira ibikorwa byose aba baza gukora, ndetse n'undi wese ushaka kwirukanka akora siporo kenshi mu gitondo cyangwa ku mugoroba akiyandikisha akabazwi. Ntabwo ari ikintu cyoroshye gushyira politiki mu bikorwa by'imyitozo ngororamubiri aho buri wese ashobora kubyuka akagerageza kwinanura uko abyumva n'igihe abishakiye. Joseph Mobutu yigeze guca ingofero zikoze mu ruhu rw'ingwe cyangwa se ibitambaro bishushanyije nkarwo, ku buryo nta muturage wari wemerewe kwambara ingofero iteye ityo. Byaje gutuma kuzambara biba umwihariko we n'abo yabyemereye bonyine. Nuko yamenyekanye ku ruhu rw'ingwe aricyo haba ku myenda no ku ngofero, kubera ko undi wese wari kubikora byari kumugeza muri gereza. Uvanyaho ibi kandi muri gahunda yo kugumana ubuzayirwa no kuburinda imico y'ahandi, yarwanije cyane za costume z'abanyaburayi. Abagabo bakambara amakoti atagira amakora aciye n'amaboko. Mobutu yategetse byinshi birimo no kujya bamwerekana kuri televiziyo arimo ava mu bicu buri gihe uko amakuru agiye gutangira cyangwa se arangiye. Amabwiriza n'amategeko adasanzwe yagiye atangwa n'abakuru b'ibihugu, ariko nyuma bikaza kwibazwaho byinshi no kumvikana nk'aho batari bakwiye guhubuka babikora bene ako kageni. N'urutonde rurerure cyane tutagarukaho ngo ruzarangire none. Gusa uko imyaka ishira niko abakuru b'ibihugu bagiye batangira gutandukanya akazi kabo n'ubutware cyangwa ubwami, bakumva ko Repubulika nyine itari ubutegetsi bw'umuntu nk'uko byahoze mbere y'ubukoloni. Nubwo henshi n'ubu bitarasobanuka neza kuko inzego zimwe ziba zikwiye kwigenga n'ubundi zikivangavangwa zigahabwa amabwiriza n'izindi mu buryo buba budakwiye mu mitegekere iboneye. Aho uburyo bwo gutegeka buba butandukanijwe hariho n'uburyo bimwe byigenga nk'inteko ishinga amategeko igakora akazi kayo, inkiko n'ubutabera nabyo bikigenga koko. Icyo gihe nta mukuru w'igihugu wakongera kubyuka ati mwumve mwese ntihazagira uwongera kwambara ingofero no kumva indirimbo runaka. Hoya, reka iki kiganiro n'inkuru yacyo tubicumbikira aha. Mujye mukomeza gusura urubuga rwacu kuri YouTube. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari? Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese. Kuyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet. Ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza.
uvuza amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori. Abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbara nkuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'abwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.